indirimbo Sikosa bamaze kuyanga, biri inyuma na Karomba Gayeri, The Ben ari kurira, Muyumbu Jim ari kurira, umuntu bita Element ari kurira, kugeza ubwo Element yagiye mu nama y'igitaraganya avuga ngo ngiye kubahana, reka mbabwire ibihano yabahaye biteye ubwoba. Coach Gayeri aramubwira ngo hari obusiye ebyiri, iya gatatu yatanzwe na Bruce Melody. Wumva ukuntu Bruce Melody nawe yamaze kubyijandikamo kugira ngo ataza guhombere. Wumve neza. Obusiyo ya mbere, singa ushaka muri iyi ndirimbo ni muyisibe yivemo. Kuyivamo bisobanuye ko iri bwongere gasubira inyuma, production igasubira a zero, The Ben agafata nka Rufure n'igitero, ikindi Kevin Kade gutya gasubira a zero, kandi producer wayo uba ufite n'ibiki byayo byose ni ere. Siyo ya kabiri, Element ndagira ngo baze bakugure mbaca amafaranga atabaho, kaba hafi $30,000,000. Ibintu bitabaho birimo ubugome. Bruce Melody avuga ikintu gikomeye, agira inama ikomeye Karomba, ariko timu ya The Ben, Muyumbu Jimmy, Kevin Kade bagwa igihumure. Charasi mbabarira, bagwa igihumure. Umva Busiyo ya gatatu yasabiye Coach Gayeri. Coach Gayeri waretse Element akaguma muri iyi ndirimbo, ariko iyi ndirimbo ikazaprodingwa kuri YouTube channel na digital platform za Element nk'umuhanzi wacu, ko byanagufasha umwanzi wawe ukabumwihimuyeho neza. The Ben akazayirirwa kwirukanka inyuma gupfukamira mujya mu mapromotion y'umuhungu wawe. Hari umuvuza nduru witwa The Ben. Nyumvira IQ ya Karomba, nyumvira ibihano, nyumvira kanyafu ka Bruce Melody.